twongeye kubasuhuza abadukurikira mwese, twongeye kubasuhuza inshuti bavandimwe za Viva Vida TV show. Twongeye kugaruka imbere yanyu n'umutumirwa mushyashya. Umutumirwa wacu turagusuhuje. Murakoze cyane, nanjye ndabasuhuje. Yego, watangira wibwira abadukurikiye. Amazina yanjye nitwa Joline Ndayiragije, hanyuma ndi umuririmbyi w'indirimbo za gospel, indirimbo mpimbazamana. Yego, turakwakiriye Joline. Murakoze cyane. Umeze ute mu buzima busanzwe? Ndashima Imana. Yego. Turakwishimiye rero. Joline rero, uretse kuba uri umuririmbyi mu buzima busanzwe, ubundi busanzwe ukora iki? Ubuzima bwa hano urabutse, buri muntu aba yiruka mu tuntu turiya kugira ngo bishoboke ko ashobora kwifasha muri iki na kiriya. Yego. Nibaza ko ari ukwiruka nyine umuntu akarondera utuntu acuruza kugira ngo bigende neza. Yego. Byumvikane ko nyuma yo kuba uri umuririmbyi uri n'umucuruzi. Ariko mutoyi. Murabizaza. Rero ukimara kutwibwira, ukimara kutubwira amazina yawe, Joline, uyu munsi turi kukubona hano i Maputo. Yego. Mbere y'uko ugera i Maputo, Joline yari mu ntoki. Mbere ko ngera i Maputo inampura nta musaza wanje. Maputo nahaje nje sanze umugabo. Yego. Byumvikane yuko uri umumama. Yego, umumama w'abana bane. Cyiza cyane, Imana ishimwe cyane. Yego. Mu buzima busanzwe rero Joline, uretse ko ukunda kuririmba, ikindi ukunda, Joline ni muntu ki mu buzima busanzwe? Uretse kuba ari umuririmbyi, akunda iki? Ubayeho ute? Uretse kuba uri umucuruzi, Joline ubundi ni muntu ki? Akunda iki? Ateye ate? Bisanzwe uretse kuba ndi umuririmbyi cyangwa gukora utuntu turiya, Joline ndi umuntu akundana. Ndabizi vraiment. Kandi biragora ko umuntu yashobora kwimenya cyane, ariko hari ukuntu nizi ko mfise umutima ukunda abantu. Yego. Ibyo ndabyiziho kandi ndarakara, hanyuma birangiye ndi umuntu akunda kurangiza ikibazo kare, hanyuma ubuzima bukabandanya. Yego. Bisanzwe ni umuntu nkunda kubana n'abantu neza. Yego. Ni byiza cyane. Mbere y'uko rero utangira kuba umuririmbyi mu buzima busanzwe, imibereho yawe n'abandi bantu, hari akantu mperutse kubona wapostinze uri kubwira abantu, uri gukangurira abantu kujya bakira abashyitsi. Yego. Ubikomoje kuri Pasiteri Denise. Narabivuze bitewe n'uko hari abadamu bagira ikintu cyo kwimana. Yego. Kwimana mu rugo, kwimana ibyo kurya. Imagine kwimana ibyo kurya kandi ari ibintu ushobora kurya umunota umwe ukabugira ahandi birarangiye. Rero ubwo niyo mpamvu nanjye nabitotseho. Kwimana si byiza mu rugo. Si byiza, umushyitsi akaza nk'umuzimanye ashaka kumwira kumega siburi, ndagiye mu kanya gato siyondi kandi mu gikoni watetse, cyangwa ati wanatetse ibiryo bitameze neza sinobimuzimana. Si byiza, ntabwo ari byiza kwimana. Hari umuntu nabonye yagutwengeje arimo aravuga ati rero njye ndaje umpe telefone yawe n'umugabo wawe. Wavuga iki ku bantu bibwira ko kuzimana ari ukumuha, twebwe turavuga ngo ni ibya mirenge byinshi birenze ibyo ufite? Oya,
gutanga si ukuvuga ngo ushobore gutanga ikintu kininiya cyane nubwo cyaba gito ugikuye ku mutima aba ari ikintu cyiza cyane kuko hari naho ugiha umuntu wibaza ngo ni gito ariko ejo ugasanga ugihaye umuntu we yagifashe ko ari kinini akaza akagusubiza mu nkoko niko tubivuga mu Kirundi akagusubiza mu nkoko sinzi ukuntu gusobanurira iwacu baravuga ngo agasozi kazamutse inka ngo kamanuka indi ubwo akagusubiza mu nkoko kuri cya kindi gitoyi wakora ugasanga kuzaniye kinini cyane nawe ntusobanukirwe ikintu wakoze kuko we yagifashe ko ari ikintu kinini cyane hari naho umuzimana yarashonje tuvuge cyangwa ukazimana umuntu tuvuge ngo abubahwa abantu bakuru akaza ukamuzimana ku mwumbati ufise cyangwa ibiharage tuvuge byo mwita ibishimbo ugasanga iwe ntabwo babimugaburira ugasanga bibaye special kuri we kandi twebwe twibwira ko kurya neza ariko hari inyama n'amafiriti nibaza ko gutanga bizana umugisha mu rugo kandi kuzimana umuntu utazi ariko usanga uzimanye umuntu ejo azokuzanira imodoka mu rugo yego nibyo pe njyewe ndibuka byanyibukije story yo muri Bibiliya umukozi w'Imana niba ari Elisa niba ari Eliya yagerageresheje umupfakazi kumubwira ngo agafu wari usigaranye mu nzu ngo kansongere ngo nkarye kugira ngo agerageze ubuntu bwe cyane uriya mupfakazi rero yaza kuvuga ati kano gafuse ko nanjye ariko nsigaranye n'umwana wanjye nkamuhe ejo tuzabeho dute bari kukarya bagapfa bari kukarya bagapfa ariko umukozi w'Imana yahise atubura ibigega by'amavuta ku buryo bashe kwishyura amadeni aranasigarana umukire muri iyo zone ubwo rero ibyo nabyo bitubera akarorero bitubera akarorero ni ukuri abadamu rero ifu yuko tuba abana beza ni ukuri mu buzima busanzwe abantu bakuzi nkunda kubona bavuga ko umuntu ukunda kwishima uretse gukunda kwishima gukunda kuririmba ibindi jori nukunda ni ibiki tuvuge ko muri kategori ya imyitwarire cyangwa se urabona hari nk'umuntu wenda ukunda nko gufasha abantu ukunda nko gukina umupira buri muntu agira ibintu bitandukanye bimushimisha mu bisanzwe njyewe uko bitewe ndavuga nk'iyo aba afite ibintu byinshi mba numva umenga noba mutima wagutse nkajya ngenda nkafasha abantu ariko igihe kizoza nzabikora kuko biraba muri jewe cyane ariko nkaraba kondisiyo zimwe nkabona ntibikunda ariko izokunda uko bimeze kose hanyuma ibisigaye nabyo kubyerekeye ibyo nkunda Yesu icya mbere tuganira n'abantu ibintu bidufasha ariko tutoganira ibintu bishobora kuba nta mumaro bifise tuvuge nk'uko ugasanga ibiganiro byaca abadame ni ibintu bituma twasesagura ni ibintu bituma twokwica imitungo ibi na biri ibyo bintu ntabwo ndabikunda nje ndakunda ngo tuganire umbwire ikintu cyashobora kungirira umumaro cyangwa nanjye mubwire ikintu cyakugirira umumaro mwese atari uko twata umwanya mu bintu bitamumaro bifise ntabwo mbikunda ni ibyo bintu nkunda mu buzima uba usanga abantu n'ubundi bijya kurangira hajemo runaka yari ibi ntashoboye kubona ibi ugasanga ibyo bintu muri sosiyete n'ubundi nta kintu bimaze tukita ku bidafite umumaro nuko rero nicyo nkunda mu buzima bwanjye iyo bishyitse nk'abantu tukuganira n'abantu mba numva ko twoganira ku bituma byatugirira umumaro mwatezanya imbere ni byiza cyane rero Imana iguha umugisha rero ukunda indirimbo za gospel cyane mu rusengero se hari iyindi mirimo ukora itari umuririmbyi ndi umuririmbyi yagize ngo uri n'umudiyakoni ndabyara ni ukuri pe buri muntu wese n'ikintu yahawe
bajya bababare ntajya n'ibindi bintu bashobora kuba ko ngiye kugusabira bazaguhe protocole. we umva buri kintu cyose ni impano uzi ko ntushobora kuba protocole rero mpora ndabibwira n'abantu nkerekana abantu murambona ko bafite iyo mpano izo mpano usanga nyine abakora protocole abantu ibintu bariko bisha ku murongo cyo ntabyo ushoboye nuko ntashika hajya hanyuma ngasenga Imana byarangira nkahimbaza Imana icyo kintu kindimwo ahantu hose none se ibi bintu byo kuririmba wabyisanzemo ute? Wavutse ubikunda? Ni ibintu wize nyuma cyangwa ahantu wabaye wenda environment wabayemo wenda niyo yatumye ubikunda? Byakujemo gute? nabyisanzemo kuva ndi umwana mutoyi ndirimba mu bana bato kwa kundi umwana baririmba mu bana bato ku rusengero ndabyisangamo ntangura no kwandika indirimbo ndi umwana muto nko ku myaka 11-12 nibuka ko nari ntanguye kwandika indirimbo njyewe ubwanjye atawundi muntu ashoboye kumfasha umunyempano njye ngerageza kwandika n'ikorasi bikanga ariko rero urumva nawe ibushoboye nanjye ntabyo nashobora Imana yatanze gutandukana nibyo pe nibyo nagubeshye ariko uri umuhanga ubwo se ako karirimbo wahimbye icyo gihe ukiri mutoya wahereyeho bwa mbere ubu urakibuka cyane yewe urabeshya turi imbere rofre yako bayana karirimbye ndaseka gapfa twiyerera twisekere ezoje mva kavuga gutera ngamwe Yesu yavuze ati asoza kujyana ishengero ryiwe abamwizeye bose Yesu wenda nabyibagiye Mana abamwizeye bose abajyane mu byicaro byiwe abamwizeye bose bazomubona niyo ndirimbo iya kabiri yaje igiswahili n'abantu Yesu alisema tupendane sisi sote Yesu alisema tupendane sisi sote ariko nk'iyo ndirimbo kuki utayisubiramo n'ukuntu urukundo rwahoze nukuri urumva ko watangiye gutanga ubutumwa kera iyo ndirimbo y'igiswahili bajya bayiririmba ahantu hose nk'ikorasi batazi ko ari jye nayihimbye twebwe muri korale yacu y'abana tukayiririmba nk'indirimbo ndende ariko abandi bakayiririmba korasi rero ni byiza cyane pe ndika indirimbo izindi zikaza mu ndoto ariko kenshi indirimbo zaza mu ndoto nkumva ubona ndirimbira bikarangira asubiramo nkaca ngenda kuyigisha mu bana ukuntu nifuzaga kuba umuririmbyi no kuba umunyempano nkajya njya imbere y'abantu ngahimbaza nk'abundi njya nkubona kandi wasanga nawe ubifise byahebye ukajya none iyo bambwiye ngo ririmba indirimbo zose nari nzi zitazigenda ntabwo menya ahantu ziciye pe ku buryo hari igihe najyaga mfata telefone nkajya nandikamo udukorasi kugira ngo nibambwira ngo teta ngo himbaza mbashe kugira kureba basi muri telefone nyavuga ngo ariko iyi ngiyi naho ubundi zihita zigenda zose ariko bikandenga ubundi yari impano yawe nubwo bagushaka tuvuge bakagusiripurana cyangwa bataguteguje tuvuge iyo ari impano yawe ushobora kuba ikintu bisobanuye ngo si impano yanjye oya ni impano ndabikunda ariko ntabwo ari impano yawe aho kuba ubikunda ni impano yawe ushobora kuba uzi ko umuntu araririmba nkanezerwa nkajya numva umutima ugiye nko kumvaho kubera ibyishimo ahubwo ni impano yawe ushobora kuba udashoboye kwandika kuko kwandika no kuririmba ni ibintu bitandukanye no guhimbarisha ntabyo nzi byarancanze kandi abandi barahimbarisha nkanezerwa ku buryo ntibazantera amabuye ariko buriya ntabwo nkunda ijambo ry'Imana cyane umva rero ukuntu bimeze ndagutangura buri muntu wese afise uko yahamagara hari umuntu
ashobora kuza mu rusengero ahamagawe n'indirimbo. Yego na nyerizo zampamagaye ndibuka bwa mbere menye yuko nshobora kuba nzakizwa. Muri karitsiye habaye ubukwe bw'abarokore bo muri ADPR. Baraje baririmba ya ndirimbo yo mu Gakiza ya 35. Imana ishimwe cyane. Umva ndarira ibimyira biraza urukumva ndarira ndavuga ngo nkundi kurizwa n'iki. Nari umwana ariko baririmba nshaka gufasha ndesiriwe. Noneho umunezero wanjye ukagaragarira mu marira. Noneho birancanga ntabwo nari twara abantu buzura umwuka bakarira. Ubwo nanjye wasanga nari nawe wuzuye. Ndanezerwa ariko ndarira ndakogora. Yabisigura yuko uri muri babandi bafashwa uko baririmba. Ndaba ndi umufana mbese. Uri umunyempano. Ayiwe impano yake. Umunyengabire ko bishobora kuba bitaraseruka. Ariko twese ntiduhamagaga kumwe umenye ko nanjye iyo nararirimba nta connection mba numva. Nukuri. Iyo nararirimba mba numva wapi. Uzi ko nanjye buriya nko kugira ngo numve ninjira mu isengesho neza. Nuko mbanza kuramya. Kuramya umva indirimbo zikabanza zikanjyana ahantu ahubwo nshaka kuramya indirimbo nkazibagirwa. Ubundi n'ijambo ry'Imana rivuga ngo nta kindi twaremewe kiretse guhimbaza Imana. Yego ijambo riraza kugira ngo rishobore kutwubaka kandi ariko guhimbaza niho duhurira n'Imana. Niyo connection ituma umuntu ahura cyane n'Imana mu bisanzwe. Kandi ngo iyo turiko turahimbaza ngo Imana nayo tuba ndabivuge gute ni nkuko uri kuraryohera Imana mu bisanzwe. Twari turakora igikorwa n'ubundi kizokomeza mu ijuru. Nukuri. Kandi buriya ngo intuza impano zose zizarangira ariko iyo rukundo no kuririmba ngo nibyo bitazarangira nzokomeza. Nukuri pe Imana idufashe natwe abafana b'indirimbo tuzibonemo. Ariko ushobora kuvuga yuko utari umuririmbyi ugasanga uri kumwe n'undi muntu aririmba biragaragaye kuri we. Ayiwe simbizi ariko nukuri Imana igibaho umugisha abaririmbyi ngiye mumpesha umugisha pe. Nukuri Imana ibaho umugisha. Rero urebye usanga nk'abaririmbyi usanga hari ibintu bahuriyeho nko kuba wenda yaratangiye kuririmba akagenda ahura n'ibizazane akabijya adashyigikiwe hakaba imitego runaka ibintu bimugora runaka. Hari ibyo waba warahuye nabyo? Ubundi iyo ushaka gushika ku kintu biragoye. Niba uramaze kumva abantu bimba inzahabu kugira ngo babone inzahabu barabagora cyane. Nibyo rero kugira ngo ushobore kugera ku ndoto zawe wifuza ntabwo ushika utora kuriya murashitse oya ugomba guhuramo utundi ushobora gutuma ubona kiriya kintu kigoye gushikaho. Rero sinovuga ngo byagiye biba byiza byose ariko ndashima Imana. Ni byiza cyane n'ukuri. Ariko nakubaza ati nk'imbogamizi za mbere wahuye nazo mu rugendo rw'impano yawe ni izihe? Tuvuge mu ruhande rwo muri famiye yanjye nta kibazo nigeze mpura naco kuko mama wanjye yarashigikira papa akashigikira n'ubu n'abantu ba mbere bansengera cyane. Ikindi bagiriwe n'umugisha ngira n'umutware umugabo abikunda ashigikira yumvaga ko uko ashobojwe uko angana uko ari hano ko tubivuga mu Kirundi numva yashigikira kugira ngo za ndoto mwana mubwira ati nifuza gushika kuri iki kugira ngo ndabigireho ngo bidakunda ariko ndizera ko petit à petit oya ibintu byose ni gake gake. Rero mu bisanzwe ibindi nabyo
utubazo umuntu agenda ahura agomba kumenya ko umukozi w'Imana ukuntu ubyitwaramo n'ukuntu uganira n'abantu kugira ngo bigende neza byose kuko ushoboye kubura umuririmbyi icya mbere wakugwanya ntibabura amajambo ntabura avuga ngo utarishima ririmba yishimye sinto nganje kandi kuririmba ndaviva mu ndirimbo numva kuko biba biri muri jewe sibyo akundi ba muri jewe hari umuntu ashaka kubona ngo nubwishime avuga ngo Josine aririmba yishima oroki ntabwo ari kwishima ahubwo kigende kuririmba kindimo ugasanga umwe abitahuye ko ari kwishima undi abitahuye ko ari kuririmbira mu mubiri mbese buri muntu wese abagira ku manterere muri icyo gihe hagarara nk'umukozi w'Imana wakire buri kimwe hanyuma ukomeze kuco ushaka kugomba ushika nibyo pe hanyuma rero Joline urabona nk'iyo umuntu ari guhanga indirimbo hari nk'indirimbo uba ukunda kurusha izindi indirimbo ukunda mu ndirimbo zawe indirimbo yawe ukunda kurusha izindi ni iyi ndakunda indirimbo natangiye gushira ku rubuga rwa YouTube yitwa ibyo mugomba kumenyesha Imana mu gusenga no mu kwinginga bifatanije no gukenguruka amen kuko naririmbye byari biri muri jewe rero ndayikunda cyane byabirumvikana icyo gihe rero wadusangiza nk'igihe uyihimba icyo gihe wari uri guca mu bihe bigeragezo muri iyo ndirimbo uhimba muri icyo gihe wahimbye iyo ndirimbo donc mu bisanzwe bituma mvuga nti naririmbye ibihe byanjye kuko hari aho mvuga ngo Imana yampaye abana narasabye abana kuko natinze kubabona naratevye kubabona rero guteba kubabona niyo mpamvu naririmbyemo ngomba no kuremesha abatarababona nabo ko bazobabona kuko Imana ikorera ku mwanya wayo umuntu ashobora kuvuga ati ibyo ntibizokunda ariko Imana itaravuga itarashira akadomo uramuronka niyo mpamvu rero ndayikunda cyane ndayikunda kuko nabizi byari biri muri jewe wadusangizaho nk'akarufure kayo iratangura gutya ibyo umugamba mubimenyesha Imana mu gusenga hamwe no mu kwinginga bifatanije no gukenguruka Imana sigipfa amatwi ngwinanirwe no kumva ihora irindiriye abayisenga bayinginga buri munsi ugusenga ni kwiza guhagurutsa Imana ku ntebe ikaza gutabara Daniyeli mugobo w'intambwe yarasenze Imana iramwumva intambwe ntabwo zamuriye zabashe kumwikundira najewe igihe ntari kusenga mfise intono nyinshi yo kubona urubyaro Imana yaranyumvise impa abana ashaka kuvuga ko ugusenga ni kwiza kandi Imana n'ijuru ikaza igakora bya bindi byose abantu badashoboye kugukorera dogiteri adashoboye kugukorera mama wawe adashoboye gukora Imana ikabikora hari indirimbo yawe nkunda ijya indyohera mu matwi nta nubwo nyizi neza ariko ngo yasezeranye na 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 sinzi niba ari nayo njye nakubwiye ngo njya kuririmba bikaguruka yasezeranye sizoguta n'isezerano ridahera ateramiye ijambo ryiwe kurishitsa
irabahinduye ibihe kandi aguhinduriye amateka kuri imigambi ibiyabasi bawe niho ari akubanira. Amen. Niyo ngiyo. Nanjye ako karampimbara wa mugani wanyu. Ashimye Yesu watemera uwo wongeye ko amaramara urabyumva icyo ari byo? Amaramara harya ni iki? Ikimwaro nibyo nashatse kuvuga ko umuntu wese atabaje Yesu ntabwo amwara, ntabwo amaramara. Ntawe mwizeye wakozwe n'isoni. Rero Joline, ubu rero ugiye kutubwira uduhishiye iki muri iyi minsi? Hari agakonseri uduhishiye, hari akayimbo gashya, nyine dusangizeho amakuru mashya. Ku byerekeye konseri ntabwo ndakonfirma neza, ariko narimo ndabyiyumvira kuko abantu baba bisaba. Ni ukuri pe, twagize ibihe byiza muri konseri irangiye, none turabirekanye. Ariko konseri ni ikintu kinini cyane, ni ikintu kigari, siko mubivuga, ni ikintu kinini cyane ku buryo gitwara uburyo bwinshi cyane. Rero biragoye guhita ndabyiyumvira kubikora, ariko inzira z'Imana zirenga ibihumbi. Ushoboye gukoresha n'abandi ati turagutera inkunga kugira ushobora gukora igiterane. Ubwo ko ndacakeneye inkunga, ndayikeneye, rero sindabikonfirma, ariko ikintu ndabemereye ngiye kubaha indirimbo nshasha nziza kandi zizafasha imitima. Amen. Tuva mu bwiza tujya mu bundi, tuva mu bwiza tujya mu bundi. Amavuta kugumeho rwose. Rero muri ubu buzima wanyuzemo, urabizi duhura n'ibintu byinshi. Mu bintu byinshi rero duhura nabyo, nkawe Joline, ibyo wanyuzemo, ni irihe somo waha abantu? Ni irihe somo waha umwana uri hariya ufite impano ariko akaba ari kwitinya, akaba afite ubwoba bwo guterwa amabuye nk'ayo wagiye guterwa, cyangwa se wenda we ugasanga n'ababyeyi ntibabikunze? Nihe nama wagira abantu? Reka ngere umuntu wese afite impano, reka tuvuge nawe yoba atari iyo kuririmba, ushoboye kuba ufite iyindi ngabire kanaka, kirazira kwinyegeza kuba iki kiri muri wewe. Ubu ni n'ubuzi impamvu Imana yagishyize muri wewe. Hari igihe Imana iba yarashyizemo iyo ngabire kugira ngo ifashe abana, kuko hari abantu baja banyandikira ntanazi bari mu bihugu bitandukanye, bakambwira ati ni ukuri wakuyeho ikintu kinini cyane ku mutima wanjye. Ubwo ukaba wa muntu uramufashije, tuvuge iyo ni example. Niyo mpamvu kunyegeza ikintu kiri muri wewe, sinkubwira ko nanjye kariya kari mu gakunda kugira kandi ubwoba rero ngo ubwoba ngo ni ikigwanyishwa cya Satani. Ubwoba ni bubi. Niba uvuga ngo uzi ko je ko hari umuntu ashaka kumbwira ngo yo, ndetse kubimbwira cyane bakabivuga gutya, kuririmba nawe arakoma induru, aragize gute ibyo komandere nyinshi. Yaba nari umuntu uvuga nti ngira ubwoba bwo kumva amatwi ari hanze, nucitse intege. Kandi mu gihe hari imitima myinshi bishaka kumva icyo Imana yampaye kugira ngo barime mu mutima, cyangwa kugira ngo bumve bwa bwiza bashaka bwo guhura n'Imana biciye mu ndirimbo Imana yampaye. Rero wa muntu we ntukanyegeze Imana iri muri wewe, ntukagire ubwoba niba nta buryo buhari, kuko nanjye natanguye indirimbo ya mbere nayitanguye ntushobora kuvuga ati none sinshobora gukora clip. Ibintu bya hano muri iki gihugu birazimbye, gukora clip birazimbye, kugira ngo ushobore gukora clip nziza birazimbye, kugira ngo ushobore gukora indirimbo birazimbye. Ariko
narariye umutima amenyo narariye umutima amenyo ndavuga uko bimeze kose uko bizosohoka kose uko bizoba bisa kose intango iragora unabishira ahabona kubishira ahabona byuguruye izindi nzira usanga hari abanyiyumviriyeho nanjye ndashobora gutera inkunga y'indirimbo ya kabiri nanjye ndashobora gutera inkunga ati nzokwandika nanjye ndashobora gutera inkunga mu tuntu tumwe na turiya niyo yakugurira amazi rega y'abafana ni ukuri urabibona ubwo rero kubera abadukurikira muramubyumva kubera iki sinanyegeje kiri muri jewe naragishyize ahabona ubwo mbanuguruye inzira z'uko abantu bashaka babona wow kumbe Jorine arashaka kuririmba kumbe Jorine bimeze uko nukuri cyambere ndashimiye buri muntu wese kunda kunyiyumviraho akumva ko yonera inkunga cyane yotanga ubufasha kandi akabwira ngo nkore umurimo w'Imana kuko ni ikintu kinini afasha apara y'umutware wanje y'umugabo wanje nawe kumva arishimye ko hari abandi bantu babona yuko bikwiye ko impano yanjye binamuha courage rero niba kunyegeza impano nakubaza Jorine hari imbuga nkoranyambaga ufite wenda nka YouTube ahantu abantu bashobora gusanga indirimbo zawe kuri YouTube izina ryanjye ni Jorine Ndayiragije indirimbo ya mbere ni ibyo mugomba uhita ubona ni indirimbo kabisa Imana yasize amavuta ni indirimbo nasohoye nk'uyu munsi Imana ishyira ku igikundiro nk'ejo ibikwije amaviyuzi menshi iramamara nanjye mu buryo jewe reka mbikore kubera ko ari impano usanga abantu babifashe nk'ibintu biri seriye biragera kure ni ukuri Imana ishimwe ni ukuri ndashaka ko ntera inkunga mu kujya kuraba kuri YouTube izina ryanjye ni Jorine Ndayiragije ndafise TikTok ndafise Facebook page ndafise Instagram n'izindi mbuga nzajya nzibereka gusa bumvise ko hari ahantu bashobora kugusanga kandi ni ukuri Imana ibamugisha bajya kuguteza imbere rero dusoza waduha akarimbo ko kudusezera unadusezeraho niba hari n'ubutumwa ufite bwo kuha abadukurikira ububahe ubwa mbere ndashimiye cyane mwebwe nemeye kuma kino kiganiro bani bongera umugisha kandi namwe twitwa Viva Vida ndashimiye televiziyo ya Viva Vida nabaye kano kanya n'ibyiteka kuri jewe nawe wakoze kwitabira ubutumire Imana iguha abankurikiranaho Imana irahizagire cyane kandi ndabibutsa ko mugomba kunkurikirana ku rubuga rwanjye kandi bakore na subscribe kandi no kuri iyi TV nayo mubikore ni Viva Vida mubikore ubwo ikindi nacyo mukomeze gusenga Imana ntimucike intege ibyo tugomba tubisabe Yesu wo mu ijuru azobiduha niba we yaraguhaye niba warayisabye ikaguha n'abandi twese twizereye ko igihe cyacu kizagera burya ubundi mu cyongereza baravuga ngo it's a matter of time ni igihe kiba kitaragera iyi saha y'umuntu igeze byose birashoboka ni ukuri kimwe gusa abantu twibagira hari ukuntu tuba dekuraje tukavuga ngo Imana iratevye kwishura ko Imana ntabwo igiteba Imana yishura ku isaha yayo rero ihangane isaha yawe irageze kugira ngo bigende neza tubyerekere indirimbo mbega barashika amaririmbire nifuza kuzobonesha nifuza kuzobumuragwa nifuza kuza kwami kwinyetiwo hamwe na Yesu ndakumeje naho hari imitego myinshi nzikozonesha rero nifuza kuzoba imitego
bazanesha ciao rero mwakoze kudukurikirana Imana yo mugisha muri hose tubifuriza amahirwe muri byose twifuriza Joline guhirwa tumwifuriza gutera imbere no kwaguka cyane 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 akaba umuririmbyi mpuzamahanga Imana ihumugisha kwitabira ubutumire bwacu Imana ihumugisha bazamureba Imana ihumugisha bari bujye kuri account ye Imana ihumugisha ba subscribinga biyandikisha kuri account ye n'abazamufasha bazamutera inkunga mu bintu byose bitandukanye muririmbye abakeneye ibintu byinshi cyane nuko rero murakoze kandi murakoze kubana natwe Imana ihumugisha ciao ibihe byiza